Yesu ashimwe bene data. Mena wa mwanya mwiza wacu nanone urageze umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana ryo kurya byera. Ni umwanya utunezeza kandi no mu buryo busanzwe umwanya wo kurya uranezeza. Urya ni byiza. Ubwo rero turi kurya tunezerewe no mu buryo bw'umwuka. Iyo turi kurya iyo tugiye kurya tunezerewe. Ni muri ubwo buryo rero ijambo ry'Imana tugomba kurifata ko ari ibiryo by'ubugingo bikatunezeza tukabirya twishimye kandi nabyo bikatugwa neza. Ubwo rero nshimye Imana ko tugeje muri uyu mwanya nanone. Ni umwanya dukunda, ni umwanya duha agaciro, ni umwanya kandi twubaha. Imana ibigiye kuvuga, igiye kuvugana natwe. Tukunguka mu ijambo ry'Imana kubera ko ijambo ry'Imana riratwungura. Natinze rero reka dusengere ijambo tugiye kumva kugira ngo rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa. Reka dusenge. Mana turagushimye kubwo umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya w'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe turarikunda kandi turaryubaha. Ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo, niryo ridutunga, niryo rituyobora. Iyo mpamvu uyu mwanya iyo tuwugezemo turanezerwa. Turagushimye Imana rero ko utugejeje aya magingo tugihumbi ku mwuka w'abazima. Wabaye mu ruhande rwacu, waraturinze, warakoze Imana, waraturwaniriye intambara tuzi nizo tutazi, warahabaye Imana icyubahiro ni icyawe. Uyu mwanya dushyitsemo rero umwanya w'umugisha, reka imitima yacu iturize imbere yawe Imana, twese twumve icyo tubwira. Nanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi imbere yawe, ntaba ari njye mwami, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino rero uduhaze ibyiza, umwuka wera sobanurire ijambo ryawe benshi bagiye kuryumva n'abazaryumva Mana, kugira ngo ijambo ryawe ritubere inkomezi, aba ari ryo rituyobora, ritubere ritabaza, kugira ngo tujye tubasha guhitamo neza, dukore ibishimwa nawe. Urakoze rero, ngaho vuga natwe twumve icyubahiro cyose kibi cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi tugiye kurisoma. Turarisoma. Okay. Muri Rusi. Uyu munsi turasoma muri Rusi. Igice cya kane. Duhereye ku murongo wa 13. Ntabwo ari harehare cyane ariko harimo ibifatika. Ijambo ry'Imana burya haba harimo ibintu bifatika. Imana ifite icyo yakugeneye kumva. Inkuru za Rusi turazizi, twigiye tunazivugaho. Rusi ari mu bagore b'intwari nyine muri Bibiliya. Umugore wafashe icyemezo cyiza kandi bimubera umugisha. Ngira ngo ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riratuganisha ku kumenya gufata icyemezo cyiza. Gufata icyemezo cyiza, guhitamo neza, burya ni byiza. Kuko ubuzima bwacu burangwa n'ibyemezo dufata. Ubuzima bwacu nitwe tubufatira ibyemezo. Iyo ufashe icyemezo cyiza, ubuzima bwawe nyine ubuhaye icyerekezo cyiza. Ariko iyo ufashe icyemezo kibi, ubuzima bwawe ubuha icyerekezo kibi. Imana idusobanurire. Uyu munsi turaganira ku ijambo ryitwa ngo gufata icyemezo. Kuko muri Bibiliya harimo abantu benshi baba batubereye icyitegererezo, abantu bagiye bafata ibyemezo byiza kandi bikababera byiza. Bitabujije ko hari n'abandi bagiye bafata ibyemezo bibi kandi bikababera bibi nyine. Imana itugirire neza. Rusi rero ari mu bantu bafashe icyemezo cyiza, ayobowe n'umwuka wera, ayobowe n'Imana, afata icyemezo cyiza. Cya cyemezo cyiza yafashe kigira umusaruro. Ibyemezo tugenda dufata nibyo bituma tugira umusaruro mwiza nyuma. Ibyemezo bibi abantu bagenda bafata nibyo bituma bagira ingaruka mbi nyuma. Tuhasobanukirwe bene data.
tuhasobanukirwe ijambo ry'uyu munsi rirakomeye. Ugenda ufata byemezo kiba ubuzima bwawe. Imana idusobanurire. Nk'uko mubizi, Rusi yafashe icyemezo cyiza cyo kugendana na nyirabukwe, kuko yari yamaze gusobanukirwa uwo ari we. Yari yamaze gusobanukirwa nyirabukwe uwo ari we. Nubwo yari asigaye ari inshike, abahungu be bombi bapfuye, nubwo yari asigaye ari umupfakazi, umugabo we yamaze gupfa, mu by'ukuri Naomi yari asigaye wenyine i Mowabu aho bari bahungiye. Bari bahunze bagiye i Mowabu gushaka ibyo kurya, kubera ko iwabo inzara yari yateye. Bagezeyo Naomi ahura n'ingorane. Mbega umubyeyi ngo arahura n'ibibazo. Apfusha umugabo we bari bajyanye, ikibazo gikomeye. Apfusha abahungu be bombi bari bajyanye, hasigara bakazana bataranabyara. Uyu mubyeyi yarababaje. Ariko yari umwisiraheli, ariko yari umuheburayo kazi, yari ubwoko bwatoranijwe, yari ubwoko butuye ukwabwo, yari mw'Imana. Mu yandi magambo, bariya Mowabu kazi bombi rero, Rusi na mukeba we, urumva nabo abagabo babo bari bamaze gupfa kandi babasa bakiri batoya. Ariko Rusi afata icyemezo gikomeye kandi cyiza. Aravuga ati, njyewe ntabwo nzasiga Mowabukwe, ntabwo nzareka agenda wenyine. Kubera ko Naomi nyine yaje kumva amakuru ko iyo baturutse Imana yabibutse, Imana yabagiriye neza, noneho ikabaha ibyo kurya. Aravuga ati, n'ubundi ntacyo ndi gukora i Mowabu, nta n'icyiza nahabonye, nsubiye iwacu. Nibuka ibyiza by'iwabo. Ati, nsubiye iwacu. Izo nkuru murazizi. Abwira bakazana be, mwambereye abana beza, mwambereye abakobwa beza, none nimugende mu miryango yanyu, muracyari bato, muzongera mushaka abagabo muzabyara, nanjye nsubiye iwacu. Numvise ko Imana yahagiriye neza, nanjye nsubiye muri bene wacu. Rusi afata icyemezo cyiza, aravuga ati, turajyana. Nyirabukwe abanza no kubyanga. Se mwana wanjye urankurikira nzakumarira iki? Rusi ati, turajyana. Orupa we ahobera nyirabukwe, aramusoma asubira muri bene wabo. Rusi ati, nge ntunyinginge, ntukomeze kunyinginga, njyewe turajyana. Nabo mabonye ko Rusi yamaramaje icyo bita kumaramaza, icyemezo cyiza kandi aramaramaza mu kugifata. Barajyana basubira iwabo. Naomi asubira iwabo, Rusi barajyana. Aha ngaha rero tugiye gusoma ni umusaruro mwiza wa Rusi ku cyemezo cyiza yafashe. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ni muri Rusi nyine igice cya kane duhere ku murongo wa 13, haranditse ngo, Bowazi ahungura Rusi abyara Obedi sekuru wa Dawidi. Nuko Bowazi acyura Rusi aba umugore we, aryamana na we, Uwiteka muha gusama inda abyara umuhungu. Abagore babwira Naomi bati, Uwiteka himbazwe utakuretse udafite umucunguzi. Icyaduha kazaba ikirangirire mu Isirayeli, kandi azasubiza intege ubugingo bwawe, azagutunga mu bukecuru bwawe, kuko umukazana wawe agukunda akakugirira umumaro uruta uwo abahungu barindwi, ari we umubyaye. Naomi ajyana uwo mwana amushyira mu gituza cye aba umurezi we. Abagore b'abaturanyi be bamwita izina bati, Naomi abyariwe umuhungu. Bamwita Obedi, ari we se wa Yesayi, se wa Dawidi. Uru ni rwo rubyaro rwa Peresi. Peresi yabyaye Esironi, Esironi yabyaye Ramu, Ramu yabyaye Aminadabu, Aminadabu yabyaye Nashoni, Nashoni yabyaye Salumoni, Salumoni yabyaye Bowazi,
Bowazi yabyaye Obedi, Obedi yabyaye Yesaya, Yesaya yabyaye Dawidi. Imana ishimwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nari ndimo mbabwira ngo gufata icyemezo cyiza bitanga umugisha. Gufata icyemezo cyiza bigira umusaruro mwiza. Gufata icyemezo cyiza bihicyerekezo cyiza ubuzima bwawe. Gufata icyemezo cyiza biha ejo hazaza hawe kuba heza. Ijambo gufata icyemezo cyiza. Ubuzima bwacu burandwe no gufata ibyemezo. Ibyemezo dufata nibyo biranga ubuzima bwacu. Iyo ufashe icyemezo kibi ubuhemukiye, tuvuge nk'abantu b'abapapa, abantu b'abatware b'ingo mu by'ukuri, Imana ijye ibafasha cyane, kuko akenshi nibo bafata ibyemezo, ni abayobozi, ni umutwe w'urugo, ni byiza rwose, turabyubaha cyane, turabubaha, ariko Imana yo mu ijuru ijye ibaha gufata ibyemezo byiza. Kubera ko iyo bafashe ibyemezo byiza, imiryango yabo ibaho neza. Ariko iyo bafashe ibyemezo bibi, baba bashyize mu kaga n'imiryango yabo. Ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye kandi ahantu tuhige neza bene data. Kandi no mu masengesho dusenga ya buri gihe, Imana ijye iduha gufata ibyemezo byiza. Umuntu afata icyemezo cyiza, yatekerejeho, atahubutse, atajyanye n'amarangamutima, cyangwa se ngo biterwe n'uburakari kubera wenda ikibazo ahuye nacyo, cyangwa se ngo biterwe n'ibibazo wenda ari gucamo. Umuntu ajya asenga Imana atekereze mbere yo gufata icyemezo. Aharusi mu gufata icyemezo yarabanje abitekerezaho. Aravuga ati nubwo mabuko ari kunsezera, nubwo ari kumbwira ngo ninjye muri bene wacu, nubwo ari kunsobanura ariko mu by'ukuri hari icyo namubonyemo. Yari yaramubonyemo Imana. Imana ya Isiraheli yari yayimubonyemo, areba uburyo asenga, none hareba n'uburyo yihangana. Muri ubwo bupfakazi bwe areba uburyo yihangana agakomeza agasenga. Muri ubwo bucike bwe yabaye incike areba uburyo yihangana agakomeza agasenga. Areba uburyo akomeza kugira ibyiringiro, areba uburyo yakomeza kubaganira ibitangaza Imana yagiye ikora. Rusi aravuga ati uyu nzamubaho akaramata, hazajya niho nzajya, Imana yizaba Imana yanjye, aho azagwa niho nzagwa. Rusi afata icyemezo cyiza cyiza yatekerejeho Imana, nayo igiherekesha imigisha. Imana idufashe cyane gufata icyemezo cyiza. Rusi afata icyemezo cyiza, barajyana. Ajyana na nyirabukwe, yanga kumureka ngo agende wenyine. Yabonaga ari umukecuru wahuye n'ibibazo, ati nk'ubu tumuretse koko akagenda wenyine, akagira ikibazo mu nzira, ninde wamufasha, ninde wamuvugira, ninde wamutabara, ninde wamuba hafi? Amubera umukobwa mwiza, aramwubaha, aramukunda cyane. Barajyana, bagera mu gihugu cy'iwabo wa Naomi. Abantu bose bamubonye baramutangarira. Naomi yagiye afite umugabo, yagiye afite abana, none agarutse wenyine. Ariko babona agarukanye na Rusi, bamubaza ati umugarukanye ni nde? Ati ni umukazana wanjye. Uyu niwe wari mu kanaka mu muhungu we. Yo, ati yaragukunze, ati umwana yarankunze, nawe ngo nasubiye mu miryango yabo, aranga aravuga ngo tuzajyana. Nuko araje barishima, ati ni umwana mwiza, mbega umwana mwiza, umwana ufite urukundo. Yo, Imana izamuha umugisha, Imana izamugirire neza. Ibakoze ni ukuri, Imana izabimuture, bamusabire umugisha, bamwatuyeho ibintu byiza. Imana idufashe. Nuko afasha nyirabukwe muri ubwo bukene, muri ubwo bupfakazi, muri ubwo bucike, nta mwana yasigaranye, aramufasha ngo akajya mu mirima guhumba ibyasigaye. Rusi Naomi nta mbaraga yari agifite, Rusi aramukorera, aramutunga. Rusi Imana imuha umugisha, akajya guhumba mu mirima, hamwe ngo bakamwirukana, hari aho yagiye guhumba nyine ngo baramwirukana, ariko noneho agira umugisha ku bwa Bowazi wari ukomeye Isiraheli, ajya guhumba mu murima we. Bowazi arabimenya, aravuga ati mumureke, mumureke uwo ni mumureke,
twamenye neza yagiriye na wome umuntu wacu. Tumenya ko yamubaye wakaramata, uwo ni umuntu mwiza, ni mu mureke, aramukunda. Bowazi aramukunda. Uwo mwana yagize neza, nimumukunde, nimumubahe. Mu mureke, nimumufashe. Baramufasha. Bowazi aramukunda, aramukunda, aramukunda. Kugeza igihe yamugiriye umugore. Niho twasomye cya cyemezo cyiza kibyaye umusaruro mwiza. Ngamugira umugore, ngaryamana nawe, nguwiteka muha gusama inda, abyara umuhungu. Ngabagore babwira Nawomi bati, Uwiteka himbazwe, utakuretse, udafite umucunguzi. Mana ishimwe, Mana yibuka Nawomi bahaye umucunguzi. Icyaduha akazaba ikirangirire mu Isiraheli. Magambo bari kwatura ni amagambo meza. Icyaduha umwana umunsi akazaba ikirangirire, kuko abyawe n'umumama wagize neza, wakoze neza. Ibyo bavuze, magambo batuye, ayo magambo ararema. Bene Data, mujye mwatura ibintu byiza, mwiyaturireho ibintu byiza, mwature ku bantu ibintu byiza. Babati icyaduha uyu mwana akazaba ikirangirire, kuko mama umubyaye ni umumama mwiza. Imana idufashe cyane. Ngo kandi azasubiza intege mu bugingo bwawe, bari kubwira Nawomi, azagutunga mu bukecuru bwawe, kuko umukazana wawe ugukunda akakugirira umumaro aruta uwo abahungu barindwi, ariwe umubyaye, umubyaye w'umwana. Umva agaciro ka Rusi, umva agaciro ka Rusi, kubwo gufata icyemezo cyiza cyo kugirira neza, cyo gukora neza, cyo kwanga gusiga nyirabukwe kandi abona ari mu bibazo. Nakavuga ati nzemera mbane nawe mu bibazo, ariko sinamureka. Yambereye umubyeyi mwiza, ntabwo namureka. Rusi afata icyemezo cyiza, ngiki kiri kubyara umusaza. Bene Data, Imana iduhe kujya dufata ibyemezo byiza byo kugira neza, byo gukora neza, byo gukunda abantu no kubagirira neza. Imana idushoboze gufata ibyemezo byiza, kubera ko nyuma bigira umusaruro. Ineza uyisanga imbere. Aho ndahakunda cyane. Ugira neza ukayisanga imbere. Wagira nabi nabwo henyuma ukazahura n'ibibazo. Imana idufashe bene Data. Imana itwigishe kugira neza, kuko tubisanga imbere. Iyo tugize neza, tuba turi kugirira neza n'abadukomokaho. Aho hantu tuhumbe bene Data. Iyo tubaye abanyangeso nziza, tukaba bagwa neza, tukarangwa n'urukundo, tukarangwa n'imbabazi, mirimo myiza. Tuba turi kugirira neza n'abazadukomokaho. Mena. Imana ishimwe. Rusi, icyemezo cyiza yafashe kibyaye umusaruro. Bowazi amugize umugore, barabyaye, babyaye umwana w'umuhungu. Babyaye barishima ko Nawomi Imana imuhaye umucunguzi. Muhojeje amarira, mumaze akababaro. Batuwo mwana icyaduha akazakomera akabikirangirire, ngo bamwita Obedi. Babyaye barishima, mishimana na Nawomi na Rusi. Jambo ry'Imana rivuga ngo mwishimane n'abishima. Bafite ibibazo bababaye, mubabarane nabo. Ubwo ni bwo Bukristo. Imana idufashe cyane. Nuko biba umunsi mukuru. Nawomi ngo ajyana uwo mwana amushyira mu gituza cye, aba umurezi we. Uwo mwana aramukunda, amushyira mu gituza cye, aramurera. Yumva arishimye, avuga ati Mana urakoze, uhaye Rusi umwana. Rusi yarankunze, ankunda numva nta kintu nzamumarira. Ntakibyaye abahungu ngo yongere abone umugabo. Ntabwo narenze amaherezo ye, gusa nabonaga yambayeho akaramata yankunze. Nawo mashima Imana, urakoze kumuhaye umwana, urakoze, urakoze kuko yarankunze, urakoze. Aho umwana ngo aramurera, aramurera. Ngo abagore b'abaturanyi be bamwita izina
abagore b'abaturanyi be bamwita izina bati Nawomi abyariwe umuhungu bamwita Obedi ari we se wa Yesaya se wa Dawidi. Ngo icyaduha akazakomera ngo akabikirangirire mu Bisiraheli. Obedi se wa Yesayi yabyara Dawidi. Dawidi murabizi mu gisekuruza cya Dawidi umanutse niho havuka umwami Yesu. Mena. Imana ishimwe. Umva ubwo buntu Rusi yagiriwe, umva cya cyemezo Rusi yafashe, umva icyo kibyaye aho, kumve icyemezo cyiza gitanga umusaruro ushimishije. Kuri Rusi na Bowazi niho hakomoka umucunguzi w'isi Yesu Kristo, komoka mu rubyaro rwa Dawidi. Gufata icyemezo cyiza, icyaduha tukatekereza, icyaduha tukabyibazaho, tukamenya gufata icyemezo cyiza kirimo urukundo rwinshi cyane, kirimo kwitanga kwinshi cyane, kirimo imbabazi nyinshi cyane. Icyo cyemezo kigira umusaruro mwiza ushimishije. Imana idusobanurire. Ngo uru ni rwo rubyaro rwa Peresi. Peresi yabyaye Hesironi, Hesironi yabyaye Ramu, Ramu yabyaye Aminadabu, Aminadabu yabyaye Nashoni, Nashoni yabyaye Salumoni, Salumoni yabyaye Bowazi. Bowazi yabyaye Obedi wo turi kuvuga. Obedi yabyaye Yesayi muramuzi. Yesayi yabyaye Dawidi muramuzi. Amen. Imana ishimwe cyane. Ngira ijambo ry'Imana bene data, ni ukumenya gufata icyemezo cyiza. Icyemezo cyiza, icyemezo gishimisha Imana, icyemezo gishimisha abantu. Abantu bakavuga ati akoze iby'ubutwari. Atitaye ku cyubahiro cye, atitaye ku atitaye, akoze iby'ubutwari. Rusi yakoze iby'ubutwari. Amen. Yakoze iby'ubutwari yo kugira ngo turavuga ati uyu naramubonye. Imana izaba Imana ya aho niho nkunda cyane. Ngo Imana ye izaba Imana yanjye. Aho ndahakunda cyane. Ngo aho azagwa niho nzagwa. Bahampambi. Bene data, Imana ibahe umugisha. Ijambo ry'Imana rigamije kutubwira ngo tujye tumenya gufata ibyemezo byiza. Kuko ibyemezo byiza nibyo biranga ubuzima bwacu bw'ejo hazaza. Iyo ufashe icyemezo cyiza, umuryango wawe ubaho neza, abakomokaho bakabaho neza kubera ko wafashe ibyemezo byiza. Iyo wafashe ibyemezo bibi, uba ushyize akaga k'umuryango wawe, ibyo murabizi, uba uhemutse. Bene data, Imana itwigishe gukora neza, Imana itwigishe gufata ibyemezo byiza, Imana itwigishe kudahubuka, Imana itwigishe kudakorera ku marangamutima ngo umuntu afate icyemezo ari uko arakaye. Oya, ntugafate icyemezo urakaye ngo uvuge ngo ndababaye, bampemukiye ngiye gufata icyemezo. Oya, ibyo uzabyirinde. Iyo ufata icyemezo watekereje, ufata icyemezo wasenze, ubanze urebe ingaruka byagira, ubanze urebe ukoze iki cyo byazabyara, ubanze urebe ukoze iki cyo byazatanga, utekereze bene data, igihe kirageze kugira ngo dutekereze, ubanze utekereze, uvuge uti mbere yo kuvuga ibi ngibi bizatanga iki, nyuma yo kubivuga bizagenda gute, kubera ko abantu bari kuguka bakavuga n'ibyo bishakiye ntabwo ari byiza nabyo, burya nabwo ufashe icyemezo kibi, utangiye kuvuga amagambo, wongera uvuga amagambo, ntabwo ari icyemezo cyiza. Njye ubanze utekereze. Ntabwo byoroshye ariko njye ubanze utekereze. Imana iduha gutekereza. Rusi yaratekereje, aratekereza, aravuga ati umukecuru nzamubaha akaramata. Imana nayo ibiha umugisha, bibyara umusaruro nk'uko twabyumvise mu ijambo ry'Imana. Murakoze, Imana ibaha umugisha. N'abazakurikije ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nabo, Imana ibaha umugisha kandi ni ukuri. Imana ijye iduha gufata ibyemezo byiza bituma n'ubuzima bwacu bugenda neza. Murakoze, reka dusenge. Mana, turagushima ku bw'ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye, ijambo ritwigishije kumenya gufata icyemezo kandi tugafata ibyemezo byiza bizaduhesha umugisha ndetse bigahesha n'imiryango yacu imigisha.
ninyize rero ubuka wera aherekeza iri jambo arikomeresha imirimo n'ibitangaza n'abazaryumva mana uzabe kujya bafata ibyemezo byiza kugira ngo umwami abantu bagira amahoro urakoze rero ngakomeza kwihesha icyubahiro muri byose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.